Reka tubahe ikaze nanone, turi hano i Musave, turacyari hano i Musave, hafi n'i Musave, hafi na kaburimbo, aho ku kamoto ushatse udashaka gukoresha amaguru kubera moto ntabwo bijya bijya munsi ya 500. Sinzi nimba hari urugendo rukijya munsi ya 500, ariko rubaye rugihari hano bishobora kujya munsi ya 500, ariko ni 500 nyine. Reka tukwereke iyi nzu iri haraguru y'umuhanda, dore ngiriya tugiye kugenda tujyeho. Hari inzira, hari umuhanda ujyayo, ku buryo uramutse ufite imodoka wawukoresha, wakoresha uwo muhanda ujya ku nzu. Ni inzu ihagaze miliyoni 28, ariko kikaba ari igiciro ushobora kunegosiya na ba nyiraho, bakaba bakugabanyiriza. Ngira ngo umuhanda ujyayo muri kuwubona, nguwo. Uyu ni umuhanda principal, wa muhanda uteganyijwe kuba washyirwamo kaburimbo, ariko hakaba haraherewe ku muhanda wo haraguru yaho, haraguru yaho. Ni inzu nziza nk'uko muri kubibona, iri muri parcelle ya 340, urumva ko ari hanini. Dore ngiri iratuwemo, ituwemo nta kibazo. Reka tujyeyo tuhakwereke kugira ngo ubone yuko ari akamari, kuko nyuma y'imyaka nk'ibiri kano kamari karaba utakabonera kuri izo miliyoni na 40, ntabwo karaba gahagaze 40, ahubwo biraba biri hejuru. Ni ahantu heza rero, reka tuze tukujyaneyo, dore yuko byoroshye kugerayo bitewe n'uko ari hafi n'umuhanda. Reka tuzamuke tugereyo, dukoreshe igihe gito cyane. Nta minota bisaba rwose. Bariya bantu bababwiye ebyiri bakazemera, ndamuganire reka ntibishoboka kuko uhashinzwe ni umuhungu w'uwo mukecuru. Ngira ngo inzu muri kubona, inzu irimo ni iyi. Ngira ngo muri kuhabona. Icyerekezo cyose mwakibonye, ngira ngo uri bugire gahunda aze aha hantu tuhamuhe. Murakoze kandi turabashimiye, mugire ibihe byiza.